Shalom shalom, amahoro y'Imana bane namwe. Iyi ni Muhoza TV nk'ibisanzwe, muhawe ikaze mu kanya ko kumva waramutse. Shalom shalom shalom, Yesu nashimwe cyane. Igitondo gikwiriye kuba icy'umunezero ku buzima bwe nk'uko Kristo yabipanze, amen. Uyu ni Muhoza Olivier, ni muri ya gahunda mukunda cyane ya waramutse. Tugeze mu kanya ko kumva icyo Imana yashyize ku mitima yawe, amen. Ndagira ngo mbwire ngo aho ushobora kuba umaze igihe hari abantu usengera, hari abavandimwe batarakizwa, hari ababyeyi batarakizwa, hari bakuru bawe cyangwa barumuna bawe batarakizwa, uhora usengera amanywa n'ijoro bingingira kugira ngo Imana ibakize, cyangwa se umaze igihe warabuze urubyaro usengera umwana cyangwa usengera umutware imyaka wenda ku giti cyawe wihaye kuba washaka, urabona yarabaye myinshi, urimo urasengera umugabo, ukeneye umugabo, cyangwa se uri umusore ukeneye gushaka, ukeneye umugore, ko twasanze ijambo ry'Imana rivuga ngo umugore mwiza umuhabwa n'Uwiteka. Hari amagambo Imana yambwiye ngo ngusomere, amen, uyumve uyakomeze wowe umaze igihe usenga. Ni ijambo dusanga mu butumwa bw'Yesu bwanditswe na Luka ibice 18 umurongo wa mbere, harakumanuka aravuga ngo abacira umugani wo kubigisha ko bakwiriye gusenga iteka ntibarambirwe. Hariho umucamanza mu mudugudu umwe utubaha Imana ntiyite ku bantu. Muri uwo mudugudu harimo umupfakazi, aramusanga aramubwira ati, ndengera ku mwanzi wanjye amara iminsi atemera, ariko aho ageze aribwira ati, nubwo nubaha Imana kandi sinite ku bantu, ariko kuko uyu mupfakazi anduhije ndamurengera, ngo adahora aza iminsi yose akandushya. Umwami Yesu arababaza ati, nimwumvise ibyo umucamanza ukiranirwa yavuze? Ubwo bibaye bityo, Imana se yo ntizarengera intore zayo zihitakira ku manywa na nijoro, mbese yazirangarana? Amen. Niba umupfakazi yarabashije gutitiriza umucamanza utubaha Imana, buri gihe akaza agakomanga, bamubaza ati ni wa mukecuru, umucamanza agera aravuga ati, reka murengere areke kujya ahora aza andodorera igipangu. Yesu ahita abivuga ati, ni gute Imana itazasubiza intore zayo zihora ziyitakira? Amen. Nta kizatuma Imana itagusubiza wicika intege, kandi iraje igusubize, amen. Niyo mpamvu yampaye rino jambo. Wenda wari umaze kumva ucitse intege, wari umaze kuvuga ngo iki kintu aho bigeze sinzongera kugisengera, ngiye kwiyakira. Yesu arakubwira ngo wikiyakira, senga ubudasiba kandi wicike intege, kuko so yumva. Ijambo riravuze ngo mbese Imana izareka gusubiza intore ziyitakira? Ese Imana izareka gusubiza icyifuzo ufite? Ntabwo yabikora, amen. Ntabwo ugomba gucika intege. Wasanga uri ku munsi wa gatanu uri kuzenguruka Yeriko yawe, ariko habura iminsi 2, umunsi wa karindwi Yeriko ikajya hasi. Umunsi wa mbere ba Yosuwa bazengurutse Yeriko ntibagira ikintu gihinduka. Umunsi wa kabiri Yeriko ikomeza kuba Yeriko, wa gatatu Yeriko ikomeza kuba Yeriko, wa kane Yeriko ikomeza kuba Yeriko, wa gatanu Yeriko ikomeza kuba Yeriko, wa gatandatu Yeriko ikomeza kuba Yeriko, ariko umunsi wa karindwi bahimbaza Imana, Yeriko ijya hasi, amen. Ndagira ngo ngo wicike intege mu isengesho ryawe. Wabona uri ku munsi wa gatandatu habura umunsi umwe Yeriko ikajya hasi, amen. Nguye mwabibutse Uwiteka we, ntimukajye mucogora kumwibutsa. Wicike intege mu gusenga, ni Yesu bikwibwire. Dusomye ijambo ry'Imana kandi n'umugani wavuzwe nawe. Niba umucamanza utubaha Imana yarabashije kurengera uriya mugore kubera guhora iwe, mbese Imana izareka kuyumva? Izareka kumva umuntu uhora upfukamye ku mavi yibwira ati, mwana ndegera, ayibwira ati, mucunguzi ncungura, ngirira neza umuryango wanjye wagakiza mu rubyaro, nyaguramo ibitekerezo bizima, come to my financial stability. Imana izakora kuko ari Imana yumva. Niba utubaha Imana yarabashije gukora ibikwiriye, Imana izabura ite kuguhereza ibyifuzo maze igihe uyisenga uyisaba. Wicike intege gusenga, ahubwo ukomeza. Yeriko ndagira ngo mbwire ngo igiye kuriduka. Yeriko irabura akanya gato ikariduka. Icyo umaze igihe usengera habura tukacyakira. Umwana umaze igihe usaba Imana harabura igihe gito ukamwakira. Umugabo harabura igihe gito ukamubona. Umugore harabura igihe gito nawe ukamubona, amen. Ubwo burwayi bukurembeje wicika intege, wivuga ngo ngiye gupfana nabwo, oya, wipfana nabwo. Yesu yaje kugira ngo amare imirimo ya Satani yose. Harimo uburwayi, harimo gupfusha, harimo ibyago, harimo ibyaha byose, yaje kugira ngo abimareho. Rero humura n'ubwo burwayi bwawe, komeza usenge, don't give up. Gusenga Imana irabyumva kandi iramanukira kugusubiza. Daniyeli ntabwo yasenze umunsi umwe,
yasenze iminsi 21. Amen. Yagisenga ngo igisubizo cye cyarabonetse, ariko byatumye akomeza gusenga. Yambwiye ngo igisubizo cyawe waragihawe umunsi wasengaga, ariko ukomeza usenge kugira ngo n'inzitizi zose zatangira ibisubizo byawe zikurweho. Imana yaje kugira ngo igusubize, yeriko yawe iraje ibiduke, gusa wicika intege, komeza usenge. Niko Yesu Kristo akubwiye. Mbese Imana izareka kurengera intore zihora zihitakira amanywa n'ijoro? Imana iguhe umugisha, komeza ugubwe neza. Ndakwifuriza kugira ngo Imana igusubize cya cyifuzo nawe ugiye usengera, wakira igisubizo cyacyo. Reka Imana ikunezeze, ugire umunsi mwiza, kandi ntiwibagirwe gukora subscribe aho hasi kugira ngo tujye dukomeza tubane muri gahunda zose zawaramutse. Komeza ugubwe neza. Shalom shalom, ndagukunda. Amen.